nzazanye nikorera akazi ko mu rugo haba ibindi bizazabiza mu nyuma hama ndabona uracyari mu kazi ushobora kuba wenda ndi kukugora manzinde ko banze usoza akazi cyangwa nturagatangira iyo nimero namuhaye bo uwo muntu ntabwo ari mama basi nta nicyo dupfana ariko kimwe gusa yarandeze biranshimisha cyane kuba ejo rese pase uzayibona uzayironka biranshimishije cyane cyane ariko guys mumeze mute mumeze neza nizere ko muri amahoro nizere ko mutuje mu mitima yanyu nanjye meze neza ndahundashekeje mu yandi magambo ndashimishije kuwo nshimishije ndanababaje kuwo mbabaje bitewe n'uko ankunda cyangwa se n'uko anyanga ariko mwese ndabakunda ndabashuje rero mwese ntiriwe mvuga ngo igihugu iki n'iki ntiriwe mvuga ngo umugabane uyu n'uyu mwese nshuti zacu wowe wakoze subscribe uyu muryango wacu ndagushuje cyane kandi turabakunda cyane buri mwanya mba ndeba nkabona hari ibyiyongereye birimo bitumbagira wa mugani wa sheri wanjye rero amahoro y'Imana n'abane namwe ndabakunda cyane reka dusenge bitewe n'ikiganiro tugiye kubaha ducecetse numvaga mfite umunwa ariko ndaza kuvuga nyuma y'ikiganiro nta kindi ni ya pati 3 ya wa mukobwa cyangwa se wa mwanzi w'ibyiza bya Jane na Bertrand wa mugome utifuza ko nezerwa niyo pati tugiye kubashyiriraho nk'uko mwayidusabye muri benshi rero reka dusenga Imana then dukomeze ikiganiro na Sharera baza uyu munsi nashatse kuyikora ngegene ariko araje bwanya Mana turagushimye kandi turaguhimbaje uri Imana ikiranuka muri byose uri Imana itanga itimana uri Imana umurengezi tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe tugushimiye kugira neza kwawe kutubaho umunsi kuwundi Mana ngwino ubane natwe kandi utugirire neza iki kiganiro tugiye gutambutsa Uwiteka Mana kigishe benshi kandi gihe abantu benshi amasomo abagambiriye gusenya urugo rwacu abagambiriye gusenya ingo z'abagenzi babo Mana kibahindura imitima yabo kandi kibahagakiza urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu senze twizeye amena ya mukunzi wanjye waje ubundi bancakira iki kumugore ngaho kabaye none ntacyo bancakira kumugore icyambere abana baracyavuka urumva ngaho icya kabiri abakobwa barahari abahungu barahari bose barahari niba nikundiye umugore wanjye si namukunze abakobwa benshi bahari benshi buzuye isi bameze gutyo rero mama horo ndavuga ubu tugiye kubwira n'abandi bameze nkawe n'abandi bafite ibitekerezo ariko bari batarabisohora yes mu mama horo akanaga ndee nakagure kanje keza nagahisemo nkareba kandi ntabwo nicuza sheri biranyura ndabifiringa urumva ndabifiringa nako nambe n'ingofero naje mbe none nazanye ha nazanye na beta yo ego kwa beta yo uza mususute kahore yego shaba kongoma nyoko urumva nibyo nazanye kabisa cheri wanjye rero dani nuyu nguyu aranyus hakindi mende magambo soza kakana kishuti yacu akana kishuti yacu kitwa a anerika nundi a avi avi turagushuje anerika avi ako dufite inshuti zitwa a anerika avi turavuga ni vizu yihuse Avi ni vyuzi hihuse. Just nyine avi. Vyuzi hihuse. Turagushuje avi. Turagushuje. Ya. Twagiye mu kiganiro twubumvise za rekodi. Tubabwira ko twashatse ko zikurikirana inyisha agendaga zisubiza ari message twanditse. Noneho we yakundaga audio niba ari uko yahogozaga ijwi rye rwose akibembarika. Ni naho tuza gusoma ya recipes. Ya recipes n'icyo zayishira no mu kiganiro. Tuhiye tuzayishira no mu kiganiro. Mbese iyi ni part 3. Babwiye. Then ubwo nimwumva hari ahantu recode ivuga acte de naissance nayo. Eh. Acte de naissance
donisansi na resepasi. Resepasi ni yao yangongoa sheri. Yeye ni donisansi ni yao resepasi na ibona akte donisansi tajizi. Nabicho. Bo, tuaji. Rero nababwiye ngo nimwumva hari ahantu rekodi isa nisubiza ariko ibyo mutumvise akenshi sheri yabaga yagiye nge ngafata telefone aho bari bagerije nange twabaga turi kumwe nkandika kuko sinari kumuhijwe kandi yari ari ngo amuhijwe noneho nakwandika wagasubiza muri rekodi rero ibyo kwandika ntago twabibereka kuri kamera twabaye tubishyize and the hall kugira ngo rekodi zikurikirane ariko murumirwa noneho mwoka byaramwe araza no kubereka araza no kubereka sheri ko ari telefone yuko ko byabereye cyose ya ari sokura amazina ubundi numero ikatiza ukagaragara twagiye sasa iya mbere cyangwa uretse ibyo ko bona ndi chaka kuza iyo vuba mubwira ko sawa na nashuti nga mu Burundi ufite abashuti b'abakobwa sawa basi wenda nuko yabaye nigeze kubona reka ibyo ngibyo tubyihoze wowe mubwira uti hari umushuti waje waho ngaho mu Burundi nasabye ko yashakira umukozi wo mu rugo urumva nasaze ko yashakira umukozi wo mu rugo rero yambwiye ko yamubonye maze namusabye anyoherereze foto ye arayinyoherereza sanga uwo muntu nyine mbonye mu namubwiye ati se agira telefone yambwiye ati gafite telefone ura umubwire ati namubwira ati wampaye nimero yiwe ati arayimpa amaze kuyimpa ndamwandikira uwo mukozi wo mu rugo majije kumwandikira nsangana umukozi wacu akunda kudukurikirana mbese nasanze nkunze no kubona comments ziyo kenshi rumva none nagiye kumva mbwiye ngo nguransuburiza jeune suko nge nuko numva nabikubwira we utekereza ukundi wamubwira sinzi ko sinzi kumva ko wambwira uko nguko kuvasiya sana nigeze ntarasoma mesaje nyine ntihatari ariko nyine nje namaze gushika mu rugo ubungubu ndi mu rugo ariko watekereje cane vraiment kandi ntabwo ari byiza kugenda usezeye umuntu ni byiza ntabwo ari byiza kugenda udasezeye umuntu kandi ndabona ko wamye ku murongo ariko ntabwo ngize usoma SMS zanjye yayo ntagira kukwihorera n'ukuri ntagira kukwihorera akazi kabaye kenshi nawe urabyumva kandi nabikubwiye umva kabaye kenshi kabisa twagize abakiriya benshi cyane ariko ntabwo nakuburira umwanya urabizi niyo mpamvu mbese mbona akanya abo tugiye muri lanshi uvuga ati reka nkuvugishe nkumve audio zawe voice note nkuvugishe ya usanga biranshimisha cyane kuba ejo resepase uzayibona uzayironka biranshimishije cyane ariko sha ahubwo ikibazo mfite nanone ikibazo nakubyoba wambashije wawe wambwiye ngo mbese naba narabibwiye ho jeni by'ukuri ese ngo hari umukozi twaba dukeneye by'ukuri muri gahunda ntawo twabikeneye pe ntabwo twabikeneye kuko ugeneye yavuze ati ngo n'urundi nta bintu birebire cyane nta mukozi kubera n'abana batoya tugira nta kikindi aravuga ati wenda iyo dushatse
gufura imyenda twashakaga abantu bakaza tukabishyura bagafura imyenda ashaka umuntu mbese iyo mbese hari cyangwa se yumva ngombwa tugashaka umuntu akaba akora ibintu byantuza byaribyo mbese byihutirwa cyane rero sinzi nanjye niyo mpamvu nakubwiraga none niyo mpamvu cyagiye nakubwiraga niyo mpamvu nahise mbizaho cyagiye kubwira ngo nze kumusukuza ndavuga ati se gira inama nawe gira inama namubwira gute kumusuhuza bwo ntibisanzwe kumusuhuza bwo navuga ati umukunzi wacu agusuhuza byo nta kibazo ahubwo noneho kuvuga ati uraje ndamubwira gute kugira ngo wenda nawe abone ko wenda uje hari umukozi bisanzwe nshobora kumubwira ati wenda reka hari umukozi wenda ugiye kuza cyangwa se hari umukozi uzaza ariko noneho namugusobanurira gute ku buryo atazabimenya atazamenya gahunda mbese ni ukugira no gusharinganya ibitekerezo kugira ngo turebe uko byagenda ko byazagenda kugira ngo atazabimenya sibyo shamba ndagukumbuye ahubwo ngwino ndagukumbuye cyane rwose ngwino cyane ndumva gushaka ahubwo ikibazo nanone nuhagera ngo tuzajya witwara imbere ye ku buryo atazabimenya atazamenya ibyo dukora ku buryo mbese atazarabukwa na gato ataducira igera na rimwe wembwira menya uko bimeze noneho kugira ngo dupange ibintu neza ku buryo noneho hasigaye ibintu bijya mu buryo aya ntarebe nyine ubundi nawe ntiyakiriye gato gato njya nawe urakuba ufatiriwe n'akazi undi mwanya nyibaza nyine ati wansize nyine gushyiraho nawe ukajyaho nzaze nyine nk'umukozi ariko nawe ukuntu uzabimwumvisha ntabwo mbise ashana amakofe uzayarya nahari azaguha amakofe nahari kabisa rero tuza wewe mugire ko hari umukozi ko umuhungu wangu mubwire basi nyine ko ushaka kuzana umukozi wo mu rugo ariko ikindi nacyo saza ese ko wavuze ko uzanyohereza itike basi reka basi nkwereke sibyo reka umubwire ko uza hari basi nyine reka umubwire ko mugire mushaka umukozi wo mu rugo noneho njyewe nzaza maje kuza wewe uzamubwira ko ugira uza n'umukozi wo mu rugo ariko umukwe aho ngaho mu rwanda ubundi njye nzaza maje gushika noneho nzaza nyine nitwa umuntu wari ubaye aho ngaho mu rwanda ntabwo azamenye ko ntigutanga i Burundi mubwire ko nyine ni umugezi wawe yakurangiye umukozi wo mu rugo nimara gushika tuzahita dupanga ukuntu uza kuntora noneho umuko kuza kuntora wewe uzaba witwa ko ije ariko mvuye mu kindi gipangu mvuye mu cyangwa se mvuye mu wundi muhanda ariko ntavuye i Burundi suko kuko ukazamubwira ko mvuye i Burundi nibyo ndi gutekereza ariko nawe uraza kumbwira kuko ukamubwira ko mvuye i Burundi arahita akubaza mwatangiye kuganira ryari mwapanze ibyo kuza ryari mbese araza no kwiyumvira ko hari n'indi migenderanire minini cyane hagati yanje nawe atazi nda wanjye ntacyo yamishe ntabwo nzi nawe bimeze gute naho kubyo wavuze ntabwo nawe kareka ntabwo nakubutisha akazi ushaka wapi kabisa kuko naho mpatse mbavuga ati karangire vuba ahubwo muvugishe ntabwo nakurutije akazi njyana aho ku byo wambwiye byo nibyo ibyo rwose kuriya niko twabigenza ntabwo yabimenya ntabwo uri mukuru kabisoza ubwenge uzimuka ntamwangiriye n'ubwenge rwose ntabwo yabishona rimva nta na gato nubwo yaba yerekwa ariko kwicaranye wa gicucu
urumva noneho ukaza ariko gusa harakamutambiye nyine umaze kugera aha mu rugo ntabwo wazajya werekana amarangamutima cyane kuburyo ndabimenya kudukundana wenda ukabyerekana cyane kuko hari igihe umuntu akunda umuntu bikamurenga bikamurenga cyane ukumva noneho kubera ko twaba turi kumwe ukumva noneho sasa birakurenze kumva noneho mbese amarangamutima bikunaniye kuyakontorora babizi ko mukunda bibaho bisajya bigenda gute naho hambwireho naho wangira inama wangira inama kuko naho aho tuharebe cyane turakonte tuzatuvumbura mbwire ukuntu bimeze rero nanjye ubu ndimo gutaha ndimo kuva mu kazi urumva ko ndi mu muhanda nicaye kuri vora urimo gutaha sawa rero ubwo uransubiza uhita unsubiza nkumva neza ntabwo ntiyisubiza inyuma ntabwo ari nyita ari kugufata ahubwo ni utari gufata fone yanjye njye ngera guhamagaye wanga gufata fone yanjye sasa rero njye nta sinzi ariko sinzi nyine ntabwo numva ukuntu nakubwira byose uzanyigisha ntabwo mbizi rero ntabwo mbizi uzamwigisha mesiye kandi ni mwarimu wazi niba wizi uzi n'ukuntu akontorora amarangamutima ye wambwira nkumva uburyo ki cyagenda kakundi wenda ushobora kuza ukandebera amaso ukuntu nk'umuntu ukuntu nyine mbese waguyemo ukandeba ukuntu nawe agahita abimenya agahita abibona mbese karagiteri ukuntu uzajya witwara burya umuntu ni wowe wiyizi wowe kandi urumva ni wowe wiyizi urumva sinakubwira sinakwigisha ikintu kandi ntakuzi ni wowe wiyizi wowe wambwira nkumva muri detaye nkumva neza ukuntu bimeze hama voice yari ikatitse kubera ko wari uw'interefone hama njye nzaza nyine nikorera akazi ko mu rugo hama ibindi bizaza biza mu nyuma ibindi bizaza biza mu nyuma nyine yego ni ukuntu mva nabivuga sinzi hama ndabona uracyari mu kazi ushobora kuba wenda ndi kukugora manzi ndekuwe ubanze usoza akazi cyangwa nturagatangira neza njya aha yasigira yasisa nkaho ikatika ariko nubwo twaje twongere tubigireho gato kati sinzi byagize byasibye kopa shahoya ibyo ngibyo nawe urumva ntabwo nabikora naba ndi kunkora nk'umubebe ndi kunkora nk'umubebe ndinze ngira ibyo ngibyo abona nkora kanoneho sinzi njye ntacyo nakora hama sorry sinari nakwishuye hama izina ryanje riri ko kujya ntunze kwa bijya bintu nakoronga ikijya ariko ku kuntu bampamagara keke so niko nakuze numva mpamagarwa ariko izina ryanje ryose ni kentine yego ni kentine ni uko nyine gusa ari bya bintu byo mu gisirimu nyine amasirino yo mu gisirimu nakuze nitwa keke uku nyine hama ni uko ngubwo asubize neza wowe ntabwo nakwanga kugusubiza mama ya ntabwo nakwanga kugusubiza urabizi birakabura urabizi rwose
urimo gukora iki hama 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 urimo gukora iki simbyibuka none se nanje nakubwiye ko navuye mu kazi just ariko nasubiye handi ahantu nkunda kujya kunywera kamwe iyo mugoroba ugeze ahantu njya kunywera kamwe kugira ngo tuganire twisanzuye nk'ayo mu rugo adahari mbese nanjye nkisanzura kandi n'ubwana yaba nahari ntacyo niragira te ntacyo niyambaza ariko nirinda ko nabikora nyine yumva kugira ngo atanatwumva niko ko nshobora kubikora yumva ugasanga ni ikibazo ariko ni ahantu nkunda kujya mu kabari noneho wakwirekura nimisubiye ariko keke kuki utajya umbaza impamvu akenshi n'umugoroba nkunda kuba nibereye aho ngaho ku kabari nakubwiye ndimo kunywera akantu utari kunda kumbaza ngo kuki nta ndi mu rugo kandi aba ari mu rugo ushaka nkubwije mva basi njye ndashaka kwaka divorce abikora gutyo bisanzwe rero niyo mpamvu nanjye nkavuga nti ntakundi uri uko nguko nyine wati beritse wasadi ushaka divorce divorce y'igisekanze ugira ngo yumve ushya cyangwa ibyo ntago ngo wamenye ngo ubikore ujya se ushaka divorce y'iki habaye iki iki kirimo kumva ikintu ushaka iki cyabaye ushaka divorce y'ikaya sha nyine mva nasanze narahubutse nasanze naribeshye numva ntamukunze pe nta simbizi rwose simbizi nyine nanjye ndikukubaza nyine ureke guca hirya no hino ngira ibintu biki n'ibindi ni ikihe kintu cyabaye ni iki wabonye byagenze gute habaye iki nyine gituma urogereta wumva wagira divorce ahubwo aha yashakaga abyumve neza ase naho atakwereka ko ayishimiye kuko buriya cyashaka kuza kikanyica burya njya numva ngaho kubona n'umugabo uri guhabwa divorce wabona n'uwapfakaye kuko umugore ashobora hari kuzaguhagama cyangwa se mugahangana mu bundi buryo icyo cyashaka kuza kujya ngo gihite kinyica cyo kwicwa n'agahinda hari umwanya mba mbona umengo mfite ku murongo n'undi mba n'umengo siyo biba bigeze bite abadahari yari guhita ndahari nta kibazo ahubwo uzi se buriya njyewe nkunda umuntu makeya nk'uko nguko urimo kumbwira ukumva wanyitayeho isaha ku munota nkumva urimo kumbaza uko bimeze mbese nkumva hari utugambo twiza urimo kugira ku mikani ataratinga cyane urumva mu by'ukuri wenda ugiye kuvuga ati ngo se ngo keya guha wowe ntaguha keya reka nkubwire hari igihe hariya biba biri mu kiganiro urumva aha mbanze babwire bakunzi bacu kumwumvisha ko uriya mukobwa abona ko muha keya zihagije kugira ngo mwumvishe ngo amubwire ati nambwe sheri mubwire ko hariya mu biganiro ari kubera tuba dukora ibiganiro atari ko bisanzwe sheri nabyanga nawe nabikoze unataraka utabishaka nako ni ngera mubwende mubwire ko biri ari mu kiganiro twa tujya ngo twereke abantu ariko bidahari sheri yari agiye kunkatira hano byari bigiye kurangira cyane byabyanze ntabwo yabishakaga n'ubu ntiyashakaga ko tubibumvisha yari avuze ngo mbikureba ko mutaza kugira ngo nibyo rero kugira ngo twereke nyine abantu ko nta kibazo ikindi biki tugakora n'utuntu nk'utwo ngutwo urumva biriya biba bishobora biba biri ikiganiro turimo guha abantu urumva ariko mva njyewe nafashe desisiyo ntabwo nta muntu utamakeya se nta makeya
sinjenda urumva niyo mpamvu nanjye iyo umuntu umugabo abuze care mu rugo iwe ava ku kazi akajya mu kabo bo hari zo mbibuze kugenda nkata tubumvishije cyane cyane nyine byo ndabyumva ariko kukwitaho ko ndakwitaho nyine ngo rimwe rimwe ushaka mbonye ko wabuze ariko nanjye hari ukuntu nzi ndakurondera nkakubura nyine bikambabaza mama we ariko ndagutahura gusa mugabo ari ukuntu uba wambwiye ko wamajije kuva aho kazi ariko nkabona navuye ku murongo kandi twako turayaga sinzi nimba ubugiye nabyo nzi cyangwa umugore wagufatiriye mama none habura iki kugira ngo baguhe keya habura iki kugira ngo baguhe keya siko nabonye umenga arabikora ndabikora nyine gute bica bihinduka mu buzima busanzwe hano ikindi natuma ushaka kubaza mbega hajya mu rugo mwaba muri bangahe birakureye kugira ngo amenye uburyo azaza kunyica yo kwicwa n'agahinda ikindi nshaka kukubaza ariko nyine mbabare nyine nshaka kukubaza ariko ntabwo ndi kukwinjira nyine ntabwo ndi gushaka kukwinjira mu buzima bwose ikindi naje nshaka kubaza bajya abana babiri b'abahungu nabonye na ba Jane cyangwa na bawe Jane afite abana bangahe ufite bangahe gusa nyine so nyine pardon nshaka gusa kukubaza mbimenye hama hari ukuntu ndakwandikira ogiyo zikanka gushika ariko ubundi mba nazanditse kandi mu mucyo gihe zanze gushika baba banyeretse ko utari ku mirongo rero sinzi mba uba wavuye ntabwo mbizi hama wamaze kugera mu rugo cyangwa se uracyari mu kabari njye nibereye mu rugo ndicaye ndatuje nyine ndindiriye barangize guteka ubundi fungure njyane ese nawe bimeze bite farumasizi ntabwo mbona ikibazo gihari bagiye nyine ndazandika zikanga gushika ndazandika zikanga gushika ntabwo nzi ngo byagenze bite ntabwo mbizi sinzi ikibazo cyabaye cyangwa wamburotse washize muri lisite ntwari njya kukwandikira mesaje ntabwo zishyika kandi ibintu biri kuba kuri wowe wenyine gusa abandi ndi kwandika mesaje zigashyika baramburota hama so ntabwo numva ukuntu wayobye kubera ko nta kibazo urakoze kuba wamfata nk'aho mbeshya si byo nta kindi navuga niba nkubwije ukuri kwanjye kumva ko nimo kukubeshya aya basire kafate ko ari ukuri mugabo nyine ntabwo bisobanuye neza nyine nta muntu wabibwira ngo abyemere ni ukuri wabibwira ngo abyemere ese kike urimo kujya hehe iri joro ko numva urimo kugenda aha nawe namweretse ko yafushye ko arimo agenda nijoro kugira ngo yumve ko umwiyumvamo cyane umuntu wari uguhamagaye oya nari namajije kuva hanze ariko nari ngiye kugura amamega kubera ko yari yenda kumera nashaka nashire vuba nyine nari ngiye kuguriramo ayandi kuri butike oya ntawe undi mushire ufite ni ukuri kereka umugabo wawe oya sawa rero mbona seka kure ubu urabinyizeza ko ari njyenyine ufite ntawe undi wundi ufite se nakubisha kugira ngo bimarire igisa oya ntabwo njya nkunda kubesha ubundi si byiza oya mbonye ukuriye aka videwo mu by'ukuri
ntagara ku uyu munsi nanu gakejo dukora ibiganiro tukabibika tukabistoka aha ni kiganiro nyane niba se kuri byarabaye bihangane bihangane kumbure asakire ke aho umunsi w'ishimwe subire ku ishimwe ndizera neza ko igihe kimwe cyangwa se hazashika umunsi usubirana ibyishimo byawe ibyishimo wagize kugera ariko gusa nyine ukomeze kwihangana nta kundi babigenda ariko nyine ikinombye cyo gushaka kugira divorce ndumva nabishigikiye ariko ndumva nase ubuntu abantu babibona gute babifata gute nk'umuntu abonye ugize divorce hashize amezi angahe gusa mugize mariage burya hari amezi atanu arahera washaka kumugira umugabo wawe sikahambirwe shahumba bambwiye ngo hari igihe nzajya kizagira nkabona ibyishimo ariko mba nyibaza nzabivana hehe se ngo amashashi kwihura nakuzongera kubona ibyishimo umura wenda ibyishimo niba wenda atari umwana yari yateguriye umara hari uwawe ni wowe noneho umwana yaguteguriye arahari yego hano nakwishuye nakubwiye ati yego cyangwa nzabibona ejo nyine mva ko natanze amafaranga aho ugira ngo ushobora kugenda neza yego hama yego nyine turashobora gupanga umunsi wo kuza ntabibi ntarebe turashaka gutangura gupanga ukongera inzoso ya oke nibyo nabyumvise kandi ni byiza none se keke sibyo reka ngusaba akantu abizi baba bamaze iminsi nyine idanje maze iminsi nishimye mbona avugaga ati waretse umunsi waje mu Rwanda byibura umunsi wa mbere basi wenda tukazarana ahantu byumve byibura wumva nanjye nabwira jene ko hari ahantu ntibura ariko ntataha wenda ko ndara mu kazi twagize akazi kenshi wenda tukaza kurarana ahantu sibyo noneho akaba ari naho hantu wenda nzavuga ati uzava jasi kwa kundi kwa vugaga ngo nzabwira jene ko uri ahantu nyine utari uwo hanze uri uwo mu Rwanda nyine wabaga mu kindi gipangu aho hafi noneho ubu tukazazana nyuma ku munsi wa kabiri tukazazana noneho mu rugo ariko umunsi wa mbere wenda byibura nanjye wenda turi kumwe nanjye nkumva ko naruhuka amaze iminsi mbona n'ukuri cyane kandi uzaba ukoze cyane ni ukuri sibyo narimo kumviriza wajya ariko nyine nta kibazo ndumva ko uri kuvuga ubabaye nyine ndumva ko uri kuvuga nk'umuntu ahabaye uzabigukorera nzagerageza mbigukorere wishime nyine wenda tuzagere mu rugo wishimye kubera ko ntabwo njya nkunda kubana n'umuntu wabaye bana se muzamubaye wakazagerageza wishime yego
Amafoto ni njye wayamwatse na Sherata bishaka mwaka amafoto mwaka na video yuko yavutse arabima barakapu yaba bakomana umubyeyi wakubyaye mana shamore mpore mpore ariko wampari ukihangana nkabaza mwaza ese nuko nahubwiye ko nabikunda ubona amafoto yasubizaga ngo namubabarire ihangana abanza azi ngo ntabikunda ashaka ngo yakimeze gute koko nyine cyo nakubwira basi nyine kintu jame uruhuke kwanza kwanze nyine kwanze uruhuke tapa kukurashe wiriwe mu kazi ariko nyine hari ubwo ntekereza ko ibyo bintu nyine mpamva ndababaye nanjye ubwanje ariko ko nari hafi yawe ngo ngoze nakundi cyo wihangana ariko muhoza aho gatsindwe wabwiye kwihojeje katika jenera yesu abazimu bashya ariko nyine mpore nimba ndi hafi yawe nzakoza ngawe rero kenda cyame urare neza urate imana n'ukunda uraragyana kandi imana ikunze kamere eko imunzi kamere waka cyakore ko nkoresha ibyaha ntabuze byose imana imukuzigamye se niwe urakahabi ubwo niwe yumvaga ko imana ikunze kunzigamire nabyanze ni ukuri pe ni ya mafoto yavugaga ngo ntayanze ariko nyuma yaje kuyohereza nabibabwiye bonjour bonjour ameze neza ameze neza ndameze neza nyine ndakomeye uzi ko wambeshe ariko ni ukuri ndasazuye saa avuga ngo ndakwise umubeshe ariko nyine njye ngerageje kubireba rwose ndabona ibintu wange ntabwo ari ukuri ni ukuri pe ese gute wambwiraga ngo hashyize icyumweru n'igice ibyo bintu icyo kiganiro kibaye ngo oya na kantu nari napostinze kakandi nambaye ikabutura nyambika bya byenda ngashyira kuri stati yanjye barakabonye ati none umva atangiye kuvuga ngo yamubeshyerwa ku kingo yavuze ngo ikiganiro ni iki cy'umweru atangiye gushora iti nk'umuntu wakuye bakagwa muri nyabarongo gusa nyine ngambwira ariko ntabwo nzi ko mbishobora ariko nyine reka ngerageze kugira ngo utaguma ubabaye reka agerageze ataguma ababaye amuhe ya videwo ni videwo iki se mva abagabo bakururwa n'iya videwo ntabwo mva ngerageze ngambwira iyo ushaka ingene imeze ngende kushaka ibiteye ngerageze nimba mbishoboye ndabikora
Nina bishobora naho ndakora ibyo nshoboye. Nuko nuko mu gitondo cya karerenzi. Ni ukuvuga dimanche, dimanche nzorora niteguye byose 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 byose. Renzi mu gitondo, mu gitondo n'imihuri buri sizere, sizere top. Nzaba nashitse ku nyuze kuri parking y'imodoka. Nzaba nashitse kuri parking y'imodoka, hama ugomite nurira, nazo ntiziteba, sita zigenda, trekt. Mama jije gushika kubera ko ntaho nzi n'ukuri mu Rwanda narabikubyiye ntaho nzi sinzi ngongo hava yakajahe jewe nkishika nicyururuka nicyururuka imodoka nzahita nkubwira uze kumfata nzahita nkubwira uze kumfata hama nyine ni byiza ko nzagira ni byiza ko nzashika nyiteguriye yego kwanza tuzabanze dusuzanye nyine turi babiri hama kajya kantu ntaribi ni ukuri ntari ntaribi cyereka ndebe ukuntu nkakurungikira kubera ko so sinzi nanjye ndumva nishimye ariko ndumva nishimye ubu ngubu nijiye mu yindi mudu asha imwe y'umuriro rero y'umuriro usara ku mpamvu y'uko mbonye sepasi kubera ko nyine nari mfite ubwoba ko bizava bite babimara igihe none nyirose mu minsi mike cyane ayayaha ndumva nishimye se wese wishimye we nabonye umenga ntabwo wabyishimiye reka mave nkurungikira ka kantu de ntariwe ya video kuko kugira mbwira kutishimye nukuri wabumbabaje kabisa wabumbabaje nababa ngo umweretse kutishimye wabumubabaje kuri ya video kuko sheri yahise amwereka ko rwose na reagisiyo yahise imugaragariza ko yahise yandika aravuga ati yubati se niyumaye kandi mu rwego rwo kuyigaya wayumva ngo numva utishimye reka yituyisimbuke ahubwo ikibazo kindi mfite rero ikindi kibazo mfite none ntaza kugira ntaza kureba cyerekeye nimero iyo umuntu ari aho ngaho mu Rwanda aba akomeza akoresha nimero yo mu aha yari amaze kumubwira ngo abimbwire nzaze byibuza mbiziho ariko ibaze we hari ku wa gatandatu hano ngo nubimbwire ku wa gatandatu umuvuna mwete ku wa kangahe ahitaze si undi umugabo n'ushaka umukozi iyi reka tuyisimbuke ikindi nacyo ambajije ati ikindi ndashaka ko uzampa nimero iyo y'ababyeyi bawe cyangwa se aha twari tumaze kuvugana nanjye nemeye ko azaza arangije ati ndamubwira ndashaka nimero z'ababyeyi bawe cyangwa se z'umutantine mu bana yahise akoresha indi nimero yanjye ya Tigo kugira ngo nyine bigaragare ko yampaye nimero ariko nkoresha Tigo nanone iri muri telefone yanjye naho zirimo none ntangira gukomunikana nawe mwemerera ko azaza ariko mwaka nimero z'ababyeyi be ngamije iki ngo kugira ngo ntunge umwana w'abandi ifite nimero nagira ikibazo nzamenye abo mbwira ariko nashakaga kugira ngo nitumara kumukatira hano na za videwo n'ibiki byose nari kodi zimwe na zimwe nzohereza ababyeyi be mbereke ko nta kintu bafite nta kindi nashakiraga nimero z'ahantu harimo nabo nandikiye twandikiranye abantu tuye ko kugira ngo ntabwo natuma umwana w'abandi ngo ntazaturutse cyangwa se aba kugira ngo mugireho inama y'ibyo musubiza se ngo ntasi umuryango we rero avuze ko ngo naza kumuha nimero y'ababyeyi banje ase ndamuha ngaha mu Burundi ndamuha iyo ngaha mu Rwanda biragenda bite agenda bite hama ikindi nacyo arambajije ngo arambwiye ngo ashake iyo nimero ngo kugira ngo aba babyeyi baje ngo bazaze baza kumusura ngo ahamara impungenge abantu abantu muri komanteri hashobora kugira ngo hari naragufashe muri kuvugana nawe biba ngombwa kubimbwira aha muri kumva ko nanjye navuganye nawe by'uko ashobora kuza hano akaba umukozi nkamwe akanama nimero urumva na yamwatse nzi neza ibiri kubera muri telefone yanjye nyine ngo babe shuti ngo azaze baza kumusura mu rugo urumva nza gutanga iyahe ndatanga iyanga mu Burundi cyangwa iyanga mu Rwanda
Kubera ko igihe nari ku mwishura yumvise akana kari kuvuga kakana wumva rero arambajije ngo mbana nande ndamusubize ngo iki uyibuke ko twamubwiye ko mba mu Rwanda isi ndamubwire ngo iki ayaya byeje nabyo ije n'ibintu bitocane ije n'ibintu bito ingaho byihorere none se azenda dufata twasinziriye kera nazo tuzo sinda nazo yumva ahubwo nizo byihorere ibyo n'ibintu bitocane none irinda dufata tuba twongeye imiti yo gusinzira cyangwa imiti yo guherayo nazo oya noneho byihorere ibyo bonye ntabwo ari ibintu bya grave ibyo wapi nta kibazo ibyo byihorere kanoneho jema mudoga aranzi twatumubajije ati ngo ese ngo nyine mbwira ko tuba tubigenza wenda iza santima wenda yagiye ku kazi amarangamutima ko atazagiye akagaruka agasanga wenda akatubona ko muri kureba n'akana ko mujije yaranzi rega iyo nimero namuhaye bon umuntu ntabwo ari mama basi nta nicyo dupfana ariko kimwe gusa yarandeze nicyo dupfana kimwe gusa yarandeze mama na mama abyarubwiwe n'abazi umva mama mbyara mu nda cyangwa uwo tuvukana cyangwa papa cyangwa nde nta n'umwe azi kimwe gusa ndamwita mama mudogo kubera ko yarandeze tugana ku musozo w'iki kiganiro cyangwa izi rekodi byashoje ya saha sheriye buba uretse ya saha ya saa munani aho ategerejeho amafaranga aho kwakira kashi yakindi nkuru itaramushimishije byo kumubwiza ukuri tukamuha ikibonezamvugo n'ikinyarwanda mukurikirane mwumve iri ni isomo mu buzima uhawe sibyo isomo mu buzima uhawe uracyari muto witonde iyi nimero ntabwo ari iyanjye urumva iy'umugore ntabwo ari iyanjye urumva ubimenye rwose ikindi nanjye mubwira ntabwo turi abagome iyo tuba abagome tuba tukuretse ukaza ukarindagirira mu rwanda ukakirwa na ribu ihita ikwambika amapingu ikujyana kugufunga urumva ntuzongere bikubere isomo n'ahandi hose ntuzagambiriye gusenya ingo z'abiyubakiye neza wa mukobwa we guhera ku munsi wa mbere wandika iyi nimero ni iyanjye niriya nakwandikiragaho ni iyanjye ubwire umuntu wo mu rwanda umwizi nimero umubwire uti zibaruye ku mazina yandi njyewe n'umugabo wanjye turi umwe wowe kasororo ntufite no kuza kudusenyera ahubwo umva kubwira igikurikira ibi bintu ntabwo bikugwa amahoro ni wanyu iyo tuhafite inshuti zaba ari iz'abapolisi zaba ari iz'abasirikare
wowe nutareba neza urajya mu munyururu uri kumva pumbafu ntuzongere ikindi gihe bikubera isomo gicucu nashaka azabyumve inshuti z'abapolisi n'abasirikare ntabwo dufiteyo nta nabo tuzi kandi nta n'impamvu yo kujya mu munyururu ibi uzamujyana mu munyururu birahari azagwe ku bandi cyumije kuyumviriza ama ahubwo ndatangaye cyane kubera ko ntabwo narize kumwari kunkorera ibintu nk'ibi kandi ikindi nacyo nta nubwo yari yavuze ngo arandungikira ati kuno yose muri gahunda ntabwo byari mukunzi uno munsi nako konzoze ejo ahubwo ikintu nari nafashe ko namara kunyihereza ndamubwira ko nzaza ku wa gatatu kuko twavuganye na Jeanne imbere y'isomo ni ukuri ndavuganye ndasabye imbabazi ni ukuri mu mbabare hatagira ikintu kibi mu nkora ndasabye imbabazi ni ukuri mfukamye ibintu ntabwo nzabyongera ni ukuri hatagira ikintu kibi mu nkora ndabinginze nk'ababyeyi nk'uko nabo ndababona namwe ndababona mu biganiro nk'abantu beza nk'uko namwe ndababona nyine musenga ni ukuri ndabasabye mumfashe imana icyo bahemba ndabinginze ni ukuri imana izo bamera umugisha ndabasabye mumbabarira hatagira ikintu kibi mu nkora ndabinginze reka turekere aho bisoje gutyo ariko yari atarabona ikiganiro nyuma yo kubona ikiganiro twagishyize kuri YouTube yahise azana amagambo akarishye mabi y'ibitutsi bya bitutsi by'imbobo bya bitutsi bya marine bya bitutsi by'indaya nka ziriya nyine ndumva ari ibyo sasa tujye mu nama twari tubasomere ntuzu yarise pasisibyo gato cyane nanyuzemo amaso gusa gake cyane gashoboka sinzi ahantu iri kuri ya simukadi ahari noneho iri kurira mbo nshobora kubimpaye se dore ko bimpaye ngizi iyo ifunguye irihe urabona se nshyiramo akamurya Ibasomere Recep Passe Just hariho amazina ubundi amazina ye ya nyayo ari no kuri Recep Passe yitwa Uwineza Kentine ya ni mu Burundi avuka mu Burundi koko ntuza bayimuhaye Recep Passe ya 24 24 kwa gatatu 2024 katurebe ya ni gihe yavukiye hari aha ni yavukiye Nzove Mwumba Recep Passe rero bayimuhaye 29 z'ukwaka oya iza 29 z'ukwaka 2024 ikazarangira 28 z'ukwaka 2025 urumva ni umwaka umwe imara sibyo ya ibyo bikaba birarangiye noneho ndumva ari ibyo ngibyo Recep Passe ngo nimureke arengane arengane ni ikirundi ntabwo ari ikinyarwanda ubundi mu kinyarwanda nimureke agende sasa kurengana ni ukugenda mu kirundi gusa tubabwiye kameramani azagashyireho akamureka arengane ngayo nguko inama na kwa mugira twagira n'abandi bantu bafite icyo gitekerezo bitari no kuri twebwe n'abandi no mu zindi ngo buriya umugore n'umugabo niba yubakanye niba umugabo aciye hirya akavugisha umukobwa wundi wo hanze ni byiza ko wa mukobwa we urimo kutureba cyangwa wa mugore we wundi urimo kutureba ni byiza ko ushakisha nimero z'uwo mugabo ugomba kubanza kumwiyama uwo mugabo ukabanza ukamwiyama yabyanga rimwe kabiri
byabyanga ikintu ukora wowe ibitugira ute gye biba byiza yise ubibwira n'umugore we yes kandi ubimubwira umugore ati umugabo wawe si ikintu nshakaho naramwiyamye gucya na gutya kuko icyo gihe umugore we agufata nk'inshuti ikindi ntago waba uba wangije ahubwo ubushaka kugira ngo bubake abantu bavuga ati ngo ntago nakwiteranya ngo abantu bakundana ngo gucya na gutya ngo nta wabishinga ariko nyamara iyo bagufasha utarabivuze icyo kintu kiba ari kibi ikindi navuga mugore nawe mugabo uri aho muri urwo rugo menya agaciro ufite aho ngaho kuko bavuga ngo agaciro ukabona ari uko ikintu kibayeho ari uko ugiye ari uko bitagishoboka nibwo n'agaciro wari ufite aho ngaho ugatangira kubyifuza indi nama yindi navuga niba nk'abakobwa barimo kubyiruka ni byiza ko utegereza Imana ikazaguha uwawe ugasengera umuntu wawe yego ushobora no gutegereza wowe ukarema umuntu ukamurema ukamusengera ukavuga ati Imana uzampa umuntu umeze gutya na gutya gutya na gutya ukamusengera Imana ikaguha umuntu wawe utarinze kujya kwandavura ujya kugira ambo nanjye inama ya nyuma ntanga izindi yazivuze inama ya nyuma mukobwa cyangwa mugore ushaka gutwara umugabo w'abandi cyangwa gusenyera urugo rw'abandi byishyireho ishyire muri cya kimbo cya wa mugore ugiye gusenyera wimagine ari wowe bibayeho ese byagenda gute ese wanyurwa ese bikubayeho wanezerwa ikindi niba hari abagabo bagishaka abakozi bo gushyira mu rugo umukozi akomenyekana na nyirabuja kuko niwe umwangaja ni nawe umuhemba ni nawe umubwira akazi akora ntabwo abakozi bangajwa n'abagabo rero umukobwa nubona uri kwangajwa n'umugabo umugore atari ubifite mu ruharo menye ko umugabo afite ikindi kindi agushakiye uwanjye siko yashakaga kuba yagira ngo amurebe mu bwonko rero Imana ibaha umugisha mwakoze kubana natwe Imana ibugirire neza kandi gatoya turaza nacyo ndakuko kugeshyiraho ko ari iyo nimero just ariyo ya sheri yagize kandi koko byajyaho biraza kujyaho nabyo tubaza kubishyiraho bigaragare ko kuko ari ya yindi ya sheri yakoreshaga ko na nimero byose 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 ya uyu uzanabijyaho impaka namubwira ko namuhakanira aramutse amuhakaniye ko atariyo yaza tukamuha preve zose noneho n'izi audio tuyacyazifite tukanabibufuwadinga tukabimuha na nimero tukayifuwadinga tukayimuherereza muzatwandikire nabonye asigaye yihariye kuza muri comment akaza kuvuga iki bazamushishura murakoze Imana ibahe umugisha ciao ciao.